Urakoze se? Ye baba we, yewe. Byakunze ahubwo se uyu munyamakuru ntankoraho. Yewe, nagakoze ahubwo arayatwara pe. Oya baba, nyine baba we. Umva se, baba. Twumvikanye kuri bumwe. Genda gake, genda gake, genda. Kuko njyewe Udakoramo. Icyo nababwira mwe abaribwa mu kiziba cy'inda, izo zose turazivura. Uri kuyifotoreza sha, hanyuma Ni ubutunzi da. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingi wana Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere, turabashyigikiye. Nongeye kubaha ikaze bakunzi bacu. Rero uyu munsi nanone ndi ahantu kure cyane, hari umuvandimwe hano cyangwa se umugabo, no, uri umugabo se? Je ndubatse nawe. Hari umupapa wamamagaye, ansaba ko naza kuba mari kubera ko yiteguye kuba yahabwa umutungo cyangwa se ubutunzi. Gahunda iteye ute kugira ngo twihutishe, mbe nanjye nasubira mu zindi gahunda? Okay, nk'uko babizi nitwa Nziza Gilbert. Njyewe ubwanjye saa izi ngizi hari ukuntu nigeze gutekereza mbona abandi bana n'abandi bagabo. Abandi bantu muri make. Ye, abandi bantu nyine urabyo. Uvuga abana bakumva abana b'ababebe. Ni abantu basanzwe nyine bashaka imitungo. Hanyuma bwa mbere ndabikinisha, mbona rwose biranampiriye. Bivuze ngo we ni ubwa kabiri ugiye kwakira umutungo. Ubu ni ubwa kabiri. Okay. Mbere wari wigeze Njye kwakira? narabikinishije, ngize amahirwe mbona birampiriye. Ndakira imitungo icyo gihe. Umutungo wa mbere wabonye se wahukumajije iki? Byagenze gute none ugiye gusubira? Umutungo wa mbere nabaga mu kazu k'ikode. Hanyuma icyo gihe birangije amafaranga bampaye narayubakishije. Ubu ni ukuvuga ngo zino nzu turimo hano urajya mbona nubwo mbona habura amasuku. Ibi ngibi ni ibyo nakoze muri ayo mafaranga. Ni umutungo wari wahawe bwa mbere. Cyane cyane, biranashimisha ariko. None ugiye kongera ugerageze, muganga yaguhaye iyihe gahunda, bimeze bite? Muganga ubu ngubu urabona narashiriwe. Yarashize. Yarashize, nawe urabireba kuko ibikorwa nakoze ni byinshi. Biragaragara kandi sha, hano ni inzu nziza kabisa, urabona n'amaparafo ni nziza cyane. Cyane. Nayibonye. Cyane, niba wanahatembereye kandi no mu kanya turahatembera ntabirenze. Okay, hanyuma rero ubwo ngubwo urumva nakoze ibikorwa nk'ibi ngibi, amafaranga arashira, nza gutembera mbona umuntu w'umuvandimwe, numva arimo arambwira ngo ashaka kugurisha agasamba kiwe. Agasambu? Ishyamba. Ishyamba. Ishyamba, inturusi. Ishyamba ryose isambu ubundi ubwo? Isambu ni ibikubiyemo ibyo by'amashyamba, amazu, byose si isambu? Iri iranakomeye cyane, ahantu ujya no kuri banki bakaguha amafaranga. Nuko rero Uravuga ati reka nongere ngerageza andi mahirwe. Ndavuga reka ngerageza. Muri make warashyekewe. Naho ahantu wabonye ntabwo aho waririye ntabwo wapfa kuhava. Cyane. Nuko mpita mpamagara undi muganga, arambwira ati nta kibazo, ati ayo mahirwe se ko aba yemewe kongera kuyakoresha. Wa wundi wari uriho ubwo. Okay. Bivuze ngo ushaka guhabwa uyu munsi, umutungo baguhaye warangira n'ubundi akongera akaguha undi. Cyane, iyo ukoresheje neza abona utaranawusesaguye birakunda. Bisaba nyine ngo ube ufite igikorwa kizima wagaragaje, nawe yabonye akabona ko utapfushije ubusa. Urumva ntabwo umuntu yaguha ikintu ujya mu ndaya. Ngo ujye mu ndaya, ngo ujye kuyagura amandazi. Wamenye ubwenge. Ntabwo byashoboka. Urumva iyo wubatse uba wubatse, ibikugora nyine biba biri aho ubitekerezaho. Nuko gusa ngira amahirwe arongera ambwira ko ibyo bintu bishoboka. Bishoboka. Hanyuma yaguhaye, yakubwiye ko kuri uno munsi harasabwa iki? Ndagira ngo naze kugutinza, wenda ugasanga yanarakaye, bariya nabonye barakara nabi. Harasabwa iki aka kanya? Tugiye gukora iki? Nicyo ugiye gukurikizaho? Bimeze bite? Njyewe yarambwiye ati nta birenze, kubera urabona mvuye no mu kazi, ntago ko yarampaye umutungo, ntago yambwiye ngo nicare, mvuye mu kazi gusa. Amasaha yari yampaye ni aya ngaya, ubwo ngira ngo Ko zino saha ntizigera kabisa guha umutungo. Cyane, ndi bumuhamagare ahubwo. Urampamagara kuri telefone ubu? Ni nayo mpamvu nagutumyeho nyine. Uriya rega ibintu iyo birimo kuba ku mugaragaro kugira ngo n'abantu n'abantu babashe kubibona, batazagira ngo ni iki n'iki. Ahubwo yari yampaye nomero, wamuhamagara ahari. Muhamagare, nta kibazo. Urabona nateye n'imbere. Usigaye ufite smart. Ariko urakoresha agaturusha cyane. Kurebera amakuru, babonera ku gihe. Urabizi wowe. Aha ngaho ndeberamo izi nomero. Nta tuyinite. Nta tuyinite, gerageza Tuyinite urebe. Wapi? Tuyinite wa muntu we. Ni izihe? Bizanditseho muganga? Ni izo ngizo, nta birenze. Ngire. Ngerayo turebe. Ngire rwose tumuhamagare, ariko nizere ko nawe wenda uri bume agatike nk'umuntu waje abuze guhabwa amafaranga ngenda aho. Aya. Okay. Nta birenze, bijya bikunda. Ubwo urahita umuvugisha nyine. Arabizi ko hari itangazamakuru, yarabikwemereye? Oya, yarabinyemerera, arambwira ati nta kibazo pe. Ah, inka rero. Turebe. Turebe ko ayifata. Umuganga rero nawe ni mwiza, umuntu uguha n'amahirwe. Ubwo nimba yaraguhaye akaba agiye kwaka, inaciyemo déjà. Ntabwo ajya abeshya. Halo? Yego yego, mwana wacu. Muraho neza muga? Mukomere cyane, mukomere cyane. Yego, ni wa muhungu wawe rero mwari mwavuganye. Yego, nakubonye, nakubonye. Yego, ubwo ngubwo nari nagerageje ngo ndebe uko byagenda, ndebe niba byakunda kwa kundi. Igikoresho nakubwiye uragifite? Ndagifite, reka ashaka uburyo nkitegura. Gitegure, kiyegereze, kiyegereze vuba vuba. Yego muga. Hano nta kintu kirimo. Ntacyo. Ndagifite. Ya note nakubwiye ugomba gutegura yo kwifashisha muri icyo gikoresho uragifite? Ndayifite nayo. Ngaho yifate, uyihuheho, uvuge ngo gutunga no gutungana no kwa nyubateye, ushyire muri icyo gikoresho, nurangiza ufunge neza, numara gufunga umbwire. Yego, ibikoresho ni ibyanyu mubyeyi, ibikoresho ni ibyanyu mubyeyi. Ngaho funga neza. Yego, murakoze. Kanze. Turebe. Uriraho. Nabikoze umu Washoje gufunga neza, mwana wacu? Nabigerageje rwose, nta kibazo. Ye, ngaho pfukama hasi wikorera icyo gikoresho, pfukama hasi wikorera icyo gikoresho. Ntakikoreye. Uvuga ngo nishimiye umugisha mugiye kumpa ababyeyi. Nishimiye umugisha mugiye kumpa ababyeyi. Ngaho tubura igikoresho, uteke hasi, urambikeho ibiganza. Nabikoze. Vuga ngo gutungana ni ukwanyu babyeyi, nurangiza ufungure neza witonze, umutungo wawe wazamba. Gutunga ni ukwanyu mubyeyi, gutunga ni ukwanyu mubyeyi. Fungura, fungura, wakire ubutunzi bwawe. Yego. Ubutunzi bwawe wabubonye? Muga. Ubutunzi bwawe wabubonye? Yampaye nka ndimo ndabubona pe, nubwo ntari nabisoza ariko nabubonye pe. Ye.